Muraho neza abantu bacu, tubahaye ikaze muri Cledo lighting bisanzwe, muze tubaha amatara n'ibijyana nayo byose, muze tubaha ibikoresho by'amazi n'ibijyana nayo byose. Ubwo ni cyane ama-toilette, ama-sink, ama-lavabo, ama-shower, bathroom shower, ama-soap holder, ibintu nyine bigiye bitandukanye ku bwinshi. Ariko muze mbere na mbere tubahitara. Mwarabimenye ko itara ari nk'umutako mu nzu yawe, ni urumuri ariko kandi ni n'umutako. Niyo mpamvu tubazanira udutara twiza turi unique, dusa neza, dutuma mu nzu yawe haba hasa neza, hagaragara neza, hari class uko inzu yaba imeze kose. Turaguha itara ryiza rihita rituma inzu yawe ihita igaragara nk'igitangaza. Ugusuye cyangwa usuye hageze wese ahita kubaza ati hano ko ari heza, hari iki? Tumbwira ati hari itara ryo muri Cledo. Aho ari hose, yaba mu nzu yawe cyangwa se muri shop, aho ukorera, aho uri kubaka, hariho hose kabisa turaguha itara ryiza, toilette nziza original OG. Abantu bazi amatoilette ya originali muzaze murebe iyo dufite, ni originali kandi ntabwo maca kuvangavanga abantu mu mutwe. Ngewe nkuzanira ikintu nzi neza ko nanjye nashyira mu nzu yanjye. Icyo kintu urabasha kucyumva? Ikintu nzi neza ko nanjye nabasha gushyira mu nzu yanjye nicyo nanjye mba nakuzaniye. Udusinki twiza turi classe, tworoshye mu gukorerwa isuku, dufite utubati, dufite utumiruwari twiza dusa neza, nyine ushyira ahantu hagasa neza, nyine hakaba hakeye hameze neza. Ni karibu muri Cledo Light, muduteze imbere bantu bacu. Murabizi neza yuko muri ubu buzima tubakeneye kugira ngo muze muduteze imbere. Ni karibu cyane. Nimero murayibona muri iyi video, kandi dukorera mu Gakinjiro ku Gisozi, umuhanda ujya ku Kinamba, mu nyubako yitwa Isano. Ubu ni ku muhanda ujya ku Kinamba, utaragera mu Gakinjiro mo imbere nyirizina ruguru, uri muri uriya muhanda uva ku Kinamba, uhita ubona mu makenkayori ya mbere abanza inyubako ndende yitwa Isano. Naho ngaho dukorera. Mba mpari, hari n'abashobora kutahansanga, ariko ubwo nyine nuko aba yahuye n'amasaha ndahari, ariko ubundi amasaha menshi kabisa mba mpari. Ugahamagara iyo nimero tukaguha ibikoresho byiza, two n'udusoap holder twa tundi twiza ushobora gukoresha muri coffee shop, ahantu hose hakenerwa ko umuntu akaraba intoki, muri restaurant, muri hoteli, ahantu aho ariho hose. No mu nzu iwawe uragakeneye, utagira ngo ni naho ngaho gusa harenze. No mu nzu iwawe uragakeneye kugira ngo ujye ushyiramo isabune, hanyuma ukaraba intoki mu buryo bwiza buri class kandi bworoshye, akantu keza cyane, keza kagasirimu kabisa. Kandi ibiciro byacu byo nujya ahandi bakaguhenda, uzihangane, ariko twebwe dutangira makeya rwose pe. Imana yaduteye iteka, tujya mu Bushinwa turarangura kuri make, nubwo twaranguye nyine ibintu bifite bya menshi yo gake kubera ko ari karite ya mbere, ariko dutangira amafaranga make ugereranyije n'abandi bacuruzi ba hano. Uturobine, amarobine yose arahari, tuno tw'umuntu akoresha kuri toilette muratuzi, mutugane tutubahe ibikoresho nyine umuntu yakenera, amashawa, miruwari, izingizi nyine zo muri douche ushobora gushyira hejuru gutya. Izingizi nyine murazizi, abantu bazikenera. Namwe tubahaye ikaze, muze tuzibahe kuri makeya kandi nziza. Murayibona ukuntu biba bisa neza kabisa, utuntu dusa neza dushobora kujyanisha robine isa n'akamiruwari, utuntu nyine tugenda dusa twiza.
ni karibu cyane muri Cledo Light, ni muze muduteze imbere. Amatara yo rwose namwe murabizi, abantu dusanzwe dukorana murabizi, two ni uturobine twiza rwose ushobora gushyira mu gikoni, muri shawa, aha muri dushe, ahantu aho ariho hose hakenewe robine. Utwo ngutwo ushobora kumanika ugashyiraho ishimwe. Izo ni shawa, ayo ni amashawa nyine yayandi aturukamo amazi twoga. Ni meza kabisa, ni meza rwose. Utuntu two muri dushe ushobora guterekamo udukoresho twawe, amavuta, utumanika ahantu nyine burya mu nguni, ukagenda uterekaho ibintu. Amatara ya vani mubanguke, hasigayemo amapiyese make. Amatara y'ubwoko bwose, iryo tara, nk'ayo matara ushobora kuyashyira mu byumba by'abana. Urabona ko uyu ari umwana w'umuhungu twazaniye itara, n'iryo umwana w'umukobwa mu byumba byabo baba bakeneye nyine ahantu icyumba gisa neza, kigomba kuba gifite itara ryiza. Pana kuzaza mu cyumba cy'umwana ugahita ukubitamo itara ritari ryiza kabisa, kandi wagerageje kudekora ngo hase neza, ngwino ushyiremo itara ryiza. Aya ni amaparafoniye ajya mu nzu, aya ni amaspotilayiti, tugira amaspotilayiti y'ubwoko bwose bushoboka, ndetse n'amapanolayiti y'ubwoko bwose bushoboka. Murabizi ko kuri iki gihe inzu itarimo spotilayiti wakishe, urumuri ntiruba ruhagije kandi nta nubwo haba hasa neza. Ngwino rero ngo spotilayiti z'ubwoko bwose wakenera kandi original. Hanyuma mfite amawall lamp, amashawa nk'uko nabibabwiye, amaparafoniye ashobora kujya muri salo, mu byumba. Reba nk'iyo parafoniye burya cyari nziza, ako ni agatara k'urukundo rwose, romance. Ushobora kugashyira no mu cyumba cy'umwana w'umukobwa. Iyo ni parafoniye nziza kabisa, zijya muri salo ndetse no mu byumba no hanze ku mabaraza, ashobora kuhajya. Amatara meza kabisa, meza y'ubwoko bwose bugiye butandukanye, urayasanga muri Cledo Light ku biciro byiza. Mutugane. Amawall lamp, tuno dutara muratuzi iyo turi hanze ukuntu tuba tumeze, bafite ubwoko bwinshi butandukanye. Hanyuma amainterrupteri, aya nayo murayazi, nayo ndayafite ubwoko bwose butandukanye. Mutugane tubahe amatara meza, tubacanire amazu, ibintu bimere bien. Ni karibu cyane abakiriya bacu, tubasabira umugisha, ndetse tunagira na promosiyo y'abatekinisiye. Iyo uje kutugurira uri umutekinisiye ukora ibintu by'amashanyarazi, tugushyiriraho promosiyo yawe y'umwihariko. Ariko n'abandi bose hari igihe uza ugasanga muri modi nziza nkahita nkukubita promosiyo ngewe ntabwo nyine. Ni karibu cyane, Imana ibahe umugisha kuduhahira no kuduteza imbere. Mwaguke mu buryo bwose, mubone amafaranga, hanyuma muduheho. Murakoze, bye.